Inshuti bakunzi ba radio y'urumuri namwe basomyi ba RFSP mfo twongeye kubasuhuza muri aka kanya turi kumwe n'umutumirwa ni Padre Thomas Ntayimana mwaka w'2017 we na bagenzi be bashyizeho guverinoma bise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro akaba rero ariwe uyibereye perezida Padre Thomas Ntayimana ndagusohoje kandi ngushimira aka kanya uduhaye mwiriwe neza Jean Claude mugira amahoro twongeye kuguha ikaze hano kuri radio y'urumuri twagiye tukumva uvuga ko hari byinshi muri gutegura bijyanye n'impinduramatwara harimo na gahunda rwose yo kwiyemeza gusubira mu Rwanda akaba ariho mukorera politiki kuko mwumva ko abanyarwanda mufatanyije nabo ari ubwo buryo bwonyine bushoboka bwo kugira ngo ibyo muteganya muri politiki by'impinduramatwara mubashe kubigeraho mubigezehe rero ni byo koko turi kwitegura byinshi nk'uko bivuga turi kwitegura muri make ibintu bibiri turi kwitegura gahunda yo kujya mu Rwanda turi kwitegura gahunda yo kureba uko muri opposition abantu barushaho kwegerana no gukorana ni byo by'ingenzi ibiri no gukurikirana amakuru tukareba uko ibibazo bimeze mu Rwanda niba hari uwo tuvuganira niba hari uwo dutabariza wabonye ko dufite na radio isigaye ikora cyane itaririho mu minsi ishize yitwa Radio Rwanda nayo ikora neza nk'iyanyu ubwo rero muri makeya ngiye ndabona bigenda ndabona gahunda nk'uko twaziyemeje turi kugenda tuzisatira buke mbese uri hafi wowe n'abagenzi bawe kwerekeza yo mu Rwanda nk'uko mu minsi ishize wongeye kubishimangira ubu twatangiye ingendo kera twari dukora ingendo twazishyira mu itangazamakuru ubu ngubu ntabwo tubona ko ari ngombwa cyane ariko hari ingendo turi gukora zo gusura abanyarwanda n'abanyamahanga cyane cyane bo muri kara karere n'ubu hari urwo nkubutsamo ndashaka kuvuga mu itangazamakuru tuzanakomeza rwose turakomeje uyu mwaka ugomba gushyira turi icyo noneho rero Padre Thomas Ntayimana tuganire ku biriho muri iki gihe ntabwo umwuka umeze neza hagati ya Perezida Kagame na bimwe mu bihugu bituranye n'u Rwanda by'umwihariko Uganda mwebwe mubona imvo n'imvano y'uyu mwuka mubi ari iyihe Padre ntabwo nzi niba u Rwanda ruyobowe na FPR rwarigeze runabona neza n'ibindi bihugu nta gihugu nzi neza rwigeze rubana nacyo neza cyakora rugitangira wabonaga bigerageza kugenda neza hagati y'u Rwanda na Uganda kuko bari bafitanye byinshi bahuriyeho niho inkotanyi zakomokaga mu Burundi leta nkuru zize kujyaho wabonaga basa naho hari icyo bumvikana ariko byaje kugaragara ko byari ntabyo bahita bashwara muri make u Rwanda nta gihugu na kimwe rubanye nacyo wavuga ko rufite icyishuti muri kaza karere uko mbibona rero hari mu bibiri icya mbere nuko Perezida Kagame arananiwe imyaka 24 ku butegetsi wikoreye igihugu wikoreye amahano FPR yakoze mu buryo bw'intambara ifata ubutegetsi n'ibyakurikiyeho no kuyobora ubutegetsi igihugu mu buryo bw'igitugu ibintu birananiza cyane buriya arashaje icyo ni icya mbere icya kabiri ariko iyo umuntu atangiye gusubiranamo n'abahoze n'abakubyaye n'abahoze ari inshuti zawe nka kuriya u Rwanda Paul Kagame by'umwihariko atangiye gusubiranamo na Perezida Museveni hari aho harimo ikintu gikomeye kuko amagambo ndi kumva abantu bavuga hari ikintu tukwiye kwitegereza neza ira n'ubundi bwoko bw'intambara barimo ntabwo ari intambara isanzwe ni intambara ni guerre économique bari bari gupfa amafaranga kubera sisitemu zabo ko ziteye ndagira ngo ntinde gato kuri icyo kibazo niba ukinyemereye kuko ejo bundi numvise ijambo riteye ukwaryo ntigeze numva ku isi ntabwo ni mukuru cyane ariko n'abakuru bambwira ko batigeze babona umukuru w'igihugu akoranya abayobozi b'igihugu cye abaririra rwose agahugura ababwira uko yananiwe kumvikana n'undi mukuru w'igihugu ari byo baganiriye mu ibanga byose akabiroha hanze kandi atamuvuga neza n'ubwa mbere biriya bintu myumvise ariko cyane cyane umva yaravuze ngo yagiye kureba Perezida Museveni ngo aramubaza ngo amubwira ibyo amubwira ariko musabana n'ubwo Perezida Museveni aramubwira ngo
ngo abanyarwanda ariko ngo mujye mumenya gutandukanya ngo business na politics bira ari kibazo gikomeye naho ngaho kiri sinzi niba abantu bose ari kubabibona naho kiri politics na business kubitandukanya noneho president Kagame agahita atanga igisubizo uko abyumva aravuga ngo politics na business akora ikimenyetso cyo gufatanya amaboko yiwe ibiganza bise n'intoki aravuga ngo politics na business ngo wabona ari bimwe bifatanye bihoberanye Museveni ariko Museveni we ubwiye ngo abitandukanye ngo abanyarwanda bakwiye kwiga kubitandukanya kandi rero koko Museveni mujya akora byose ntabwo ajya yitiranya business gushakisha amafaranga imishinga y'amajyambere imishinga y'ubucuruzi na politiki bigaragazwa nuko bari abawupoza bahora bahanganye bakomeza bakagira imishinga yabo y'amajyambere bakomeza bakagira amastasiyo yabo ya essence ntabwo yafunze umwopoza cyangwa mu bujije umuryo ajya mu bintu byo ngo ajye kubisenya cyangwa kubigurisha cyangwa kubimwambura ikigali ho siko bimeze Paul Kagame afite system ye iteye ukwayo nuko politiki ze koko na business birafatanye iyo mutumvikanye mu buryo bwa politiki uhindutse umwanzi we na business zawe zose agomba kuzisenya yarangiza akazi kwambura warabyumvise uko nakura bizi uko yagiye agira abawopoza bye abikomozaho yari yavuze ku mucuruzi w'icyamare uzwi kubera yuko afite umutungo munini witwa Tribert Rujugiro ayabatwa ushobora no kuba yarashoye imari nyinshi hariya mu gihugu cya Uganda ngira ngo Paul Kagame akaba afite impungenge y'uko yatera inkunga abatavuga rumwe nawe ngira ngo naho ngo yaheraga avuga yuko ngo business na politiki yuko we atabona ku muntu yabitandukanya mwebwe mu nk'icyo ngicyo yatanze urugero wo ucyumva ute pat ntabwo rero yarahereye kuri Rujugiro kibazo cya Rujugiro ahubwo Rujugiro ne no urugero rwa situasi ikomereye igihugu hariya Rujugiro cyakora muhagazaho gatoya Rujugiro ni umunyemari Kagame agatekereza ko batumvikana mu buryo bwa politiki kubera ko batumvikana mu buryo bwa politiki ubwo ngubwo yarenze umurongo nka wawundi yavuze yishe Septien Ndashonga ariko wabonye umuntu w'umuyobozi w'igihugu uhagaze imbere y'abantu wirahira ko yishe umuntu kabisa umuntu akamwica umuntu w'umugabo twari tuzi twese akamutsinda muri Kenya akabivuga ku mugaragaro kuko nkaho nta kibazo nkaho watava amaraso kibazo gikomeye ariko najyana mu bugenge Rujugiro ntabwo ari wari guheraho dore urugi impamvu atari wari guheraho buriya Kagame yavuze ibintu byinshi muri iriya nama yavuze ibibazo byose bijyanye na business bijyanye n'amafaranga igihugu we afite yakagombye mu yandi magambo niba mbivuze uko biri yakagombye kuba ari ibyi wa kontorora acunga neza bimwinjiriza amafaranga icyambere yavuze nyine bya Rujugiro ntiyagombye kuba ari gutanga gushora imari mu Buganda yagombye kuba ishora kuyishora mu Rwanda ngo bakaba barapfuye nuko batumvikana ibya politiki icyo cyarumvikanye ikindi ntabwo ari ibyo gusa yavuze ikibazo cy'abanyeshuri bajya kwiga mu byerekeye uburezi ikibazo cy'abanyeshuri bajya kwiga muri Uganda ntibagombye kujyayo yavuze ikibazo cy'abanyarwanda bajya kwisiramuza muri Uganda ntibagombye kujyayo yavuze ikibazo cya simerwa uko simerwa itinjiza amafaranga wumva imibare yari arimo imibare isimerwa itinjiza amafaranga uko abyifuza agomba kuyisenya cyangwa ikavaho yavuze ikibazo cya caguwa yavuze ibibazo byose bya business bimuteye ingorane muri iki gihe bishobora no guteza igihugu amahano bishobora kuba biri no kumukurira abanzi kubera iki icyo cyumvikane neza Paul Kagame business ye ni umutungo we ku giti cye aho niho biri kuganganira ntabwo azi ko system ya business ari mpanguhe warashaka igihugu kugikontrola ari we ugikoresha gusa nk'uko umuntu akoresha umurima we cyangwa akoresha butike ye ntamenye ko hari abandi bafite inyungu ku gihugu cy'u Rwanda abo bahaturusaga caguwa biragenda bikagera no muri Amerika wampaye inka abo ngabo bafite inyungu muri simerwa abo ngabo bafite inyungu mu mashuri hari abana bacu biga mu mahanga ariko hari n'abanyamahanga bashobora kuza mu Rwanda rekada hari tujya kwivuza no mu mahanga ari byo dukenera mu mahanga warashaka byose kubikontrola bigasa n'ibibaye ibye aho niho system ye ishaje mvuga ngo arashaje ntabwo ashobora gukomeza kuyobora igihugu nka butike ye ari we wenyine ubifite mu inyungu reka nk'urundi rugero buriya ari kwigira kuri ngo ari gufunga imipaka na Uganda bari abantu bari bamukikije bari abajenero bose bamukikije
abenshi bafite business muri Uganda niho bakomoka bafite za business baraninga bakorerayo. Ageze kuri iyo ngingo yavuze yuko yabivuganyeho na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Dr. Richard Sezibera kugira ngo abisobanure, avuga ati hari imirimo iri hari ya gatuna ko ariyo mpamvu ako gace gafunze ko ari agace kamwe mu kanyurwamo ku mupaka uhuza u Rwanda na Uganda, none akavuga ko cyane kana ka gitumba zo zifunguwe. Ibyo iyo bisobanuwe gutyo mwebwe musanga ari ibisobanuro bikwiye kuba byakemangwa se? Iki ni ikinyoma giteye isoni. Ibintu byo abantu b'abagabo bamara gukora amakosa babura gusobanura ibintu abantu bazubwenge bagatangira gusobanura ibibazo nk'ibyo gutanga ibisobanuro nk'iby'abantu. Imipaka barayifunze batagombaga kuyifunga. Impamvu batagomba kuyifunga ni uko u Rwanda rukeneye Uganda kurusha uko Uganda ikeneye u Rwanda. Ngaho nibayifunga amezi abiri turebe ko u Rwanda ruraba rugihumeka ko abantu batarabashize n'inzara n'ubu baratangiye. Icyerekana ko atari byo nuko basubiye inyuma na twaturaro duto duto twose twatumaga abaturage binyarukira bakajya guhaha bakajya gutashya bakajya gushaka utuntu hariya twose basubiyeyo twose baraduca ngo bashaka ko abanyarwanda basubira muri Uganda. Mwabikurikiranye musanga kuba umuntu yafunga umupaka atabanje kubwira abaturanyi bikabatungura, bamwe bakagera nyine ku mupaka bagasanga bafunzwe n'amakamyo, mwebwe mwumva ari ibintu bisanzwe cyangwa biranemewe ko umuntu nyine yafunga agace kahaherereye nta kintu abwiye abo hakurya kandi basangiye umupaka? Biriya ni ibyemezo abantu baba bahubukiye batyo niba ari ubuswa mu byerekeye ubanye n'amahanga, ariko simbona ko ari ubuswa. Abantu bamaze kuyobora igihugu imyaka 20 n'ingahe, hari ibintu bize ibyo byaba ari ugukabya kuvuga ngo ni ubuswa kutabimenya, ahubwo nyine ni ukugendera ku gitugu. Abantu bafata ibyemezo babihubukiye batabanje gupima neza uburemere n'ingaruka bishobora kugira cyane cyane ku baturage. Biriya byerekana ubutegetsi budatekereza abaturage. Ariya makamyo yose atenze kuriya ntabwo ari amafaranga aje kuyora mu Rwanda, dore ko nta n'ahari adasanzwe, ariko ni ubucuruzi. Kandi biriya bicuruzwa biri kuza binyuze mu Rwanda ndetse ko ari n'ibihanyura bijya muri Congo, ni uko abaturage babikeneye barabishaka barabihamagaza. Itegeko rigenga business ni offre marché, niba ntacyo ukeneye ntukigura, ariko iyo ugikeneye uragihamagaza. Biriya byo gufunga imipaka kuriya rwose n'ubuhubutse, ntabwo turi mu gihe cy'intambara. Nta ntambara yateye ngo uvuge ngo ndi kurengera umutekano waba ufashe icyemezo ufunze imipaka kuri. Ni ubuhubutsi bujyanye n'ingoma y'igitugu bwamye bugira ingaruka zikomeye ku baturage, ku mibereho y'abaturage. Kubera ko abaturage bashonje nyine, ngeka ko Perezida Kagame yari ku mezi wiwe akabona ararya, akabona arahaze, arasigaje, akabona ibyo ashaka ashobora kubibona mu Rwanda, ibindi akaba yabikura muri Amerika cyangwa mu Burayi aho ngaho yiriwe atembera. Dore uvuze iby'inzererezi, none numvise nawe byivugira ko ari inzererezi gisiko mwita yajyaga ngira ngo ari cyaba yagiye gukora, none nawe arivugira ko atagikurikirana n'amadosiye y'igihugu ari nayo atazi, wibereye muri business ye ku giti cye. Nari ndi kuvuga ni ngeka ko yabona iwe mu rugo bishoboka, atekereza ko kugira no ku muturage wa nyuma ruko bimeze ko ashobora kwibeshaho adakeneye Uganda, ko ashobora gutumiza ibyo ashaka mu Burayi cyangwa muri Amerika, ibindi akabibona mu Rwanda kuko afite amafaranga. Nta bagazi uko abaturage babayeho Perezida Kagame, kandi bari abayobozi bamwegereye bari hariya bose nabo kubera kumutinya ntibamubwiza ukuri. Bari abategetsi ntabwo bazi u Rwanda, ntabwo bazi ukuntu umuturage w'umunyarwanda abayeho mu bukene n'ubutindi, ukuntu acungira kuri Congo n'Uburundi kuri bariya bari mu majyepfo, ukuntu acungira kuri Tanzania na Uganda kuba ari mu majyaruguru. Ibyo bintu bari abantu kubera kubaho biyemera ntago babizi cyangwa se ntibashaka kubibona. Bafashe umwanzuro nguriya wo gufunga imipaka, rero ni icyerekana ko ari abayobozi babi uhereye kuri Perezida Kagame kugera wa nyuma wari uri muri iriya nama. Kugira ngo tuve kuri iyi ngingo ijyanye n'ikibazo gikomeye cy'umwuka utari mwiza hagati ya Perezida Paul Kagame na bimwe mu bihugu bituranye n'u Rwanda, mwebwe iyo mubona abategetsi b'u Rwanda basobanura yuko niba umwuka utameze neza hagati y'u Rwanda n'u Burundi ngo biterwa n'uko hari abashobora kuba bahungabanya ngo umutekano bavuye mu gihugu cy'u Burundi, akaba ari nacyo abategetsi b'u Rwanda bashinja igihugu cya Uganda. Ibyo bintu mubiha ishingiro cyangwa mubibona ukundi? Reka twibutse ko Perezida Kagame ubungubu ayobora umuryango witwa East African Community. Mu masezerano biriya bihugu byose duturanye bafitanye ibyo guterana ibyo gushyigikira abateri abagabo ibitero muri ibyo bihugu ntibirimo. Ahubwo u Rwanda ikibazo rufite ni uko ari ingoma y'igitugu, ni uko ari abantu bayoboza igitugu bagahora bikanga, ariko niyo bakwikanga kuva Perezida Paul Kagame yafata ubutegetsi ntabwo kigeze gishyigikira abantu batera u Rwanda ngo tubone ko bateye bashaka gufata ubutegetsi. Udutero shuma nta bihugu tutabamo,
tujya tugenda tukita abaturage babiri ari abazura bagiye gusahura cyangwa ari abashaka kwiteriza umutekano muke, ariko uko twabonye ku Rwanda mu myaka 20 ngahishize nta gitero simusiga kigeze kigabwa ku Rwanda nyuma y'ibitero by'abacengezi bimaze guhagarara, nta gitero kigeze kigabwa ku Rwanda ku bantu bashaka gufata ubutegetsi ku buryo byahungabanya abantu ku buryo burenze urugero. Gufunga imipaka rero ngo nuko bya bihugu ngo byabishyigikiye iyo mitwe, ntabwo ari byo. Ikibazo gusa ni uko Perezida Paul Kagame yitiranya politics na business, abo batumvikanye mu buryo bwa politiki abafata nk'abanzi b'igihugu byanze bikunze batagomba kubaho, batagomba gutunga, batagomba gucuruza. Iyo abo n'ibindi bihugu bifite ukuntu biyobowe byo bitayobowe nk'iwiwe, muri ubucuruzi neza wasanga icyo kibazo cy'ibyerekeye uko imicungire y'ibihugu imeze. Bamwe mu bo ubutegetsi bw'u Rwanda bushyira mu majwi buvuga yuko bubabonaho cyangwa bubakekaho kuba bahungabanya umutekano, muri busanga ari nabo bavuga ko bandikiye ubutegetsi bw'u Rwanda bagaragaza ko bifuza rwose yuko haba ibiganiro bakaba bakwishana na Perezida Paul Kagame. Ibyo ngibyo kuri wowe ubona bihabanye no kuba bahindukiranwa bakitwa yuko ari abantu bashaka guhungabanya umutekano? Ukuri kw'ibyo ngibyo mwebwe mukubona gute? Ikibazo turi kuvuga ni ikibazo gikomeye. Kwitiranya politics na business kimwe no kwitiranya uwo mutavuga rumwe muri politike n'umwanzi w'igihugu, izo ni defo zikomeye Perezida Paul Kagame afite zimudiskarifiya kuyobora igihugu. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane, ni ibyaha bikomeye ku mukuru w'igihugu. Aho rero abavuga abamuteye ubwoba ni bande? Ntabo muri opposition basanzwe. Niyo mpamvu tujya mu gihugu akatubuza kwinjira mu gihugu cyacu dufite ishapure gusa. Niyo mpamvu umuntu umubwiye ibiganiro Kagame adagadwa. Kubera iki? Ni umuntu udashoboye se kuganira cyangwa se udashaka kuganira nabo batumva rumwe ngo tega amatwi? Ngarutse kujya Uganda gatoya, buriya yavuze ikintu gikomeye cyane kizagira ingaruka. Yavuze ko muri Uganda bajyayo ari abawupoza gusa ngo ari ababarwanya. Ngo ntibashaka ko abantu bongera kujya muri Uganda ngo kubera ko iyo ugiyeyo ngo ukamererwa neza ni uko uba udakunda ubutegetsi bw'i Kigali ngo ububarwanye. Bishatse kuba ko yatanze abantu hariya, yatanze abantu n'ubona bari kubarasa ku manywa y'ihangu. Umuntu uzagerageza kujya muri Uganda bazamurasa kuko bazavuga ko ari bwakirwe muri Uganda cyangwa bavuyeyo kubera ko ngo ari umwopoza. Niyo mpamvu bamwemerera umukuru w'igihugu agatanga abantu gutyo. Ibyo rero byo gutinya opozisiyo nicyo kibazo kigiye kugora Kagame muri ibi bihe, kandi dore aho ibihe bigeze. Nafungura urubuga rwa politiki abo bawupoza bamuteye ubwoba dusubire yo mu mahoro mu gihugu cyacu. Hari ubundi sobavuze ko Kagame u Rwanda rurwe wenyine cyangwa ko umunyarwanda kuturusha kurusha nyamwasa kundusha kurusha ninde? Aho ngaho niho mu mutwe we agomba gufungura we akabasha kwakira uko kuri kw'igihugu. Ntabwo abantu bose bashinzwe kubona ibintu nkawe, kandi abatabona ibintu nkawe si abanzi bo kumuniga. Njyewe ntacyo nashakaga kumunigaho, njyewe ntabwo nashakaga kumurasa, ariko siko yamujije kwinjira mu gihugu ngo aratinya ko navuga uko igihugu cyayoborwa kundi atari ibyo bye nkabambaye umwanzi, bigatuma wenda ajya kunda sinimbona kwa kundi yabivugaga. Ibyo bibazo bibiri byo kwitiranya business na politics, byo kwitiranya umwepoza n'umwanzi w'igihugu, ibyo bintu Kagame natabishyira hasi yewe amaherezo ni mabi cyane. Tujya ku yindi ngingo rero noneho ijyanye n'ikibazo cy'umutekano w'abantu, kuko ngira ngo urabimenye mu mpera z'icyumweru gishize umuvugizi wa FDL Inkingi mu Rwanda akaba yari n'umwe mu bakoranaga bya hafi na perezida w'ishyaka FDL Inkingi, perezidante madamu Victoire Ingabire Umuhoza. Umugabo rero witwa Anselme Mutuyimana yahotorewe mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda agiye gusura ababyeyi be, bikaba ari ibintu abaturage bo muri ako gace ngo babonye rwose afatwa ku ngufu, hanyuma ajyanwa nabo babonaga ko ari abo mu nzego zishinzwe umutekano, ariko mu by'ukuri yaje gusangwa mu ishyamba rya Gishwati bamwishe. Ibi kandi bikaza bisanga yuko na visi perezida wa mbere w'iri shyaka Bonifasi Twagirimana yaburiwe irengero, ishyaka rye rikaba ryaragiye riperereza risanga ngo mu bari bafungiwe impanga hari abababwiye yuko babonye Bonifasi Twagirimana atwawe n'imodoka ya gereza, hanyuma bikanaza byongera yuko iri shyaka ryabuze n'abandi bantu barimo undi wishwe witwa Jean Damascene Habarugira wari mu ntara y'Iburasirazuba,
haga kubitiraho yuko hari nundi waburiwe irengero nawe yafashwe n'inzego zishinzwe umutekano babireba mu mujyi wa Kigali Illuminé iragena ishaka rye rikaba rikekwa yuko yaba nawe yaraguye mu maboko y'inzego zishinzwe umutekano. Izo ni ingero nkeya umuntu yafata kuko hari n'izindi nyinshi narimbe rero kubera ko duhereye kubuheruka nyine guhotorwa ibi bintu mwebwe mubibona mute pale. Ejo bundi nyine muri uriya mwiherero cyangwa ukizwe umwiherero nabonye Perezida Kagame ari batembera yiriza avuga ngo abantu nguko babavuga ngo baravuga ngo nabicanye ngo barababeshyera ngo bica abaturage baba ariko hari ibintu reba ukabona biteye isoni wageraho ukananyuzamo ugaseka nubwo ubuseka mubibabaje. Arabivuga nkaho atari byo, arabivuga nkaho nyine aba bari abategetsi buri gutegetsi atari abicanye, arabivuga nkaho batamaze abantu, arabivuga barayibishe uwo musore, uwo musore nyine aserwe, arabivuga rwose nkaho nta kibazo buri bwoko bw'abantu bameze kuriya bavuga ibintu kuriya bikinira bavuga ubwicanyi ukagira ngo nta kiriho. Nuko abaturage atari abantu baba bishwe, nuko ari amatungo, nuko biriya bintu buri bwoko bw'ubutegetsi ntabwo ndabwumva nuko ikose. Icyo nashaka kuvuga rero nuko biriya bintu birarambiranye, birarambiranye ko umuntu yakwitwa n'ibindi byinshi, nari nabanje kugira ndi wenda Anselme yagize ingorane, yagize agisida ku nzira, umuntu yakwitwa n'ibyinshi cyangwa se yahuye n'abagizi ba nabi b'amabandi baramwita. No, abaturage bavuze ko nyine ari abashinzwe umutekano bamutwaye nk'uko uvuze zirangero zindi. Ubu se muri iki gihe tugezemo, muri iki gihe tugezemo koko muri ya Kagame afite inyungu ki mu kwica bariya abantu? Ni ukugira ngo Victoire Ingabire asigare wenyine abure uko akora, abafashanyaga nawe muri opozisiyo basaba ko urubuga rwa politiki rufungurwa bashire abashoboraga kuba ijisho ry'abaturage bakomeza kuvuga nibura inyungu zabo kugira ngo ibintu bihinduke bashire nkabamona rero ikintu gikomeye abanyarwanda ntitwakombye gukomeza guceceka ku bintu bimeze kuriya, ku byo kwica abanyapolitiki kuriya. Rubanda rwa giseseka rwo rutari mu mashyaka iyo rwishwe ntibivugwa, bararaswa ku manywa y'ihangu, baricishwa inzara. Ibyo ni ibisanzwe bimaze imyaka bikorwa bityo, umuntu yarangiza akavuga ngo ntabwo arabicanye. Icyo ariko nkabona nko muri opozisiyo twari kugira icyo twagikoraho gikomeye, ntabwo twakiraho ko umuntu wavugiraga abandi nguri yapfa ngo turekeraho gusa. Iki kintu dukwiye kukizamura kikaba ikintu kimenyekana kandi tukakiryoza Perezida Kagame, kuko iriya ntambwe ateye yo kwica Boniface, yo kwica Anselme ni ikimenyetso kibi cyane cy'uko ejo hazaza azakomeza kwica abanyapolitiki. Kuri uyu wa kabiri Madame Victoire Ingabire Umuhoza, Diane Shima Rwigara, Maître Bernard Ntaganda basohoye itangazo rigenewe abanyamakuru bagira ngo bamenyekanishe ko bahamagarira umuryango mpuzamahanga ko habaho iperereza mpuzamahanga ryashyira habona banyirabayazana ku bijyanye n'ubuhotozi n'ubwicanyi bugaragaye cyane cyane muri ibi bihe. Mwebwe mubona ibyo bintu bishoboka by'iryo perereza? Iryo perereza kurivuga ni byiza kurivuga, ariko mu gihugu kigenga nk'u Rwanda iryo perereza ryaba ritaba n'iryo bahanuye indege Habyarimana ryarabaye cyangwa bavuga ko ryabaye. Iryo perereza sindigaye kurihamagaza nk'uko abavandimwe bari kurihamagaza nyine nta kindi babikoraho birumvikana, ariko icyo dukeneye ni imihindukire y'imikorere iteye ityo y'ubutegetsi bw'abaturage babo. Aho niho hari ikibazo, iperereza rizakorwa cyangwa rizigera rinakorwa, ariko ibyo bagenzi bagiye bakoze ndabikigikiye, natwe tuzabivuga mu buryo bwacu. Ariko ikihutirwa mu by'ukuri igikenewe mu guhindura ariko abantu bavuga ngo bashinzwe umutekano bakagaruka akaba aribo bajya kunigagura abaturage bari bashingiye umutekano. Kuko ni bwoko ki? Iyo sisitemu y'ubutegetsi irashaje, iyo sisitemu y'ubutegetsi ni ikijyanye n'igihe, niyo mpamvu mbona bikwiye guhinduka. Ubwo rero twebwe muri opozisiyo y'abakorera hanze hari opportunity iriho yuko twagombye guhura vuba. Ntabwo ibintu bikiri imikino, kandi ndatekereza ko bagenzi banjye banyumva muri aka kanya bari bwitabire iyo nama, kuko irashoboka ko twahura tukagira icyo twumvikanaho, tukagerageza guhangana n'ibi bihe bimeze kuriya. Buriya butegetsi burashaje, buramara abantu. Tukagerageza guhangana nabyo hakiri kare, kandi guhangana nabyo kwa mbere ni ukuvuga nyine ibyo biri gukorwa nk'uko bagenzi bacu bari mu Rwanda bakomeje kubivuga, kubyamagana, guhamagaza za nkite ngizo, ariko cyane cyane gusaba ko urubuga rwa politiki rufunguka, abantu bagakomeza kureka kwicwa kubera ibitekerezo byabo.
Anselmi nta ntambara yararimo. Anselmi se niwe utuma bafunga imipaka y'Uganda, niwe utuma bafunga imipaka y'Burundi. Anselmi buriya Kagame amwicishije ashaka iki? Birashoboka ko Kagame yaba ari inzererezi nk'uko bivuga akaba atazikorerwa mu gihugu cye, ariko niba abizi nawe ntabwo akenewe agete mpuzamahanga natubwire abantu bishe Anselmi n'icyo bamushakagaho n'icyo yarabatwaye. Tumaze kubona inkuru isohotse mu kinyamakuru cya hafi y'ubutegetsi, ikinyamakuru cyitwa Igihe, bavuga yuko ngo urwego rushinzwe iby'ubugenzacyaha n'iperereza RIB yuko ngo rwaba rwafashe umwe mu bahotoye Anselmi Mutuyimana. Mwebwe mwumva yuko nk'icyo kintu cyaba nk'intangiriro yo kugira ngo babe bakurikirana koko abakoze ayo marorerwa? Ibyo ngibyo kubyizera biragoye. Iyo umupombe umuntu agenda agacana umuriro atwika amazu akagaruka akavuga ko ari umupombe, biratangaje. Ariko bazabitwereke ngire tubyemera nuko tuzabyemera nuko tubibonye, nibigaragara ko ubutegetsi bufasha abo bantu bukavuga n'icyo bamuhoraga nabyo birashoboka, bazabidusobanurire tuzabyemera. Twabuzwa se n'iki kubyemera biramutse ari byo? Ariko ntabyo dutegereje, kubera ko siwe wa mbere upfuye, siwe wa mbere wishwe. Perezida Kagame arajya kumugaragara akavuga ko yagiye kwicira Seth Sendah Shonga akamutsinda muri Kenya, akabyiyemerera ko bari bazi ibyo bari gukora. Hariya ndagira ngo mbwire Rujugiro ko Perezida Kagame atabivuze ashaka kwibutsa gusa amateka, yabivuze ashaka kuvuga ko hari abandi barenze umurongo, nimwumve ejo bundi Rujugiro nawe bamwivuganye, ntimugire ngo ni ikindi. Nimwumva Perezida Museveni bakorana hari ikimubayeho, nimugire ngo ni ikindi, kuko Perezida Kagame yabyivugiye kumugaragara, ariko kandi nicyo yashaka kuvuga. Ubwo rero ko bica abaturage bashinzwe kuyobora, ibyo turabimenyereye kandi birarambiranye. Niba badashoboye guhindura iyo sisiteme, Abanyarwanda ubwabo bakwiye kuyihindurira, bakwiye gukora uko bashoboye bakayihindura. Umuntu azajya avugira imbere ko azakomeza kwica abantu, kwica nk'aho batava amaraso, nk'aho babe batava amaraso. Ariko icyo ni ikintu gikomeye, Abanyarwanda rwose twakwiye ibyo bintu kubyumva. Njye nibaza rwose umuntu w'umuyobozi w'igihugu arahuye n'abategetsi b'igihugu, mu bibashishikaje barabura kugutekereza ikintu cyatuma umuturage anezerwa, umuturage abaho mu mudendezo, umuturage aticwa n'inzara, ngo bakibaze niba kigoramye banagishakire igisubizo, banagishakire ibisubizo. Abo bayobozi baba bayobora nde? Baba bayobora iki? Baba basumuye? Baba basumuye? Ntabwo byumva. Numva umukuru w'igihugu nibura nibyo nifuza igihe nzaba nabigezeho, kuko amaherezo nzabigeraho, yagombye kurazwa ishinga no kutirirwa zirera, no kutirirwa avuga bo yiciye mu mahanga nabo bagomba kwicwa no gufunga imipaka. Yagombye kurazwa ishinga no kumenya nyine abaturage be nibaba, niyo yaba umwe gusa akore. Yavugaga wa musore ngo wafungiwe muri Uganda, umukuru w'igihugu akabikurikira akamenya wafungiwe muri Malawi, akamenya wafungiwe kugira ngo afashwe yivane muri icyo kibazo. Umunyagihugu umwenegihugu ubereyeho, ubereye umuyobozi, atekane abeho mu mahoro, igihugu cyeke kwitwa neza, abantu bareke kwicwa nihagira. Ndibuka kera ukuntu iyo umuntu yahotorwaga, kuko hari igihe kigeze kujyaho periode bakajya bahotora abantu bitwaga ngo baca imitwe y'abantu, ukuntu ingabo z'igihugu wajyaga kubona ukabona zambariye intambara, igihugu cyacu kimugongo ngo hapfuye umuntu, ngo bishe umuntu, ngo ari umuntu wahotowe, ukabona koko ubutegetsi buhangayikishijwe n'uko umwenegihugu yambuye ubuzima, naho abandi bo wagira ngo nicyo bashinzwe. Iyo bamaze iminsi batarashe abaturage ugira ngo ntacyo bakora, iyo batabarashe ku manywa y'ihangu, iyo batabanize, iyo batabatsinze mu mahanga, ugira ngo biriya bintu. Ariko u Rwanda niba ari umuvumo, u Rwanda rwagushyikirana n'ukuri kw'Imana, rwo kuyoborwa n'abantu bakora gutya. Njye nkaba navuga nti ubu ngubu rero muri iki gihe ari abantu, kuki batiga amateka y'igihugu, kuki batiga amateka y'u Rwanda ngo barebe ko Imana yabagiriye ubuntu, bakaba bamaze imyaka 20 ingahe ku butegetsi, bagerageze gukora neza, bagerageze gukorera umuturage neza, bareke kwishumurira inda zabo no kwireba gusa uwo muri bizinesi zabo, ngo abandi ko ibyo kuyobora igihugu. Uri mu bavuga yuko hakwiye impinduramatwara yatuma buri munyarwanda wese yumva amerewe neza, yumva afite uburenganzira bukwikiremwa muntu. Abakunze kugira impungenge bavuga yuko atari ibintu byoroshye, kubera yuko babona ubutegetsi buriho bwifashisha igisirikare n'igipolisi, aho ushobora gusanga hari ababivuga nyine mu mvugo ishushanya, bavuga ko nko kuri buri metero nyine wasanga ugerageza kurebera abanyiri ububasha bari ku butegetsi, ku buryo nta ushobora kunyeganyega aganisha aho batifuza, haba mu bitekerezo, haba mu bikorwa. Mwebwe musanga koko iyo mpinduka yashoboka bite dufashe n'abantu nk'aba
Nelson Mandela ibyo babashije gukora imbere y'abazungu bari bafite intwaro bari bafite igisirikare bari bafite iki ukafata n'umugabo utarigeze akoresha intwaro mu by'ukuri bo bita Mahatma Gandhi ariko akaba yarabashije kwinjira rwose mu mpindura matwara kandi akayigeraho mwebwe musanga ibyo mu Rwanda byo byashoboka mu buhe buryo erega birashoboka cyane ni nabyo bishoboka aho kurusha ibindi abantu batekereza buriya ubutegetsi bumeze kuriya ntabwo Paul Kagame yobora u Rwanda kubera imbunda kandi baribeshya baribeshye cyane agaruka afite imbunda ubuse ziriya ibyo bifaru yaguze ziriya misiri yaguze utekereza ko ari byo bindegereje se ngo bindasenge kunda sase wandashije kibira ntabwo bitegereje abaturage n'ibyarukanga baswa biriya ntabwo bijya byose abaturage Kagame arategeka u Rwanda muri buriya buryo akica agakiza akica bamwe akisubiza abandi akagarara imbere yabo akavuga ko yishe bakamwihorera kubera ko bamwihorera kubera ko bacecetse ibanga ari ibyo ntarindi naho izo ngero zose umaze kuvuga hari abantu bahagurutse baravuga bati ubutegetsi bugomba guhinduka mu bihugu byari bikomeye cyane ku bugome ubu turi kureba muri Algeria uko bimeze ntabwo uzi ko hashize imyaka ingahe abaturage bagerageje kwivumbura gato no gukora imyigaragambyo barasa uriya musaza ngo arashaka kuyobora abikimuga guma mu ndebe ngo arashaka kuyobora none urabona batamwirukanye burundu ntabwo uzi uko abigenza ntabwo uzategereza ko Paul Kagame ananirwa ngo ajye mu kingwa ajye ngo mu ntebe ngo yo kwicara wo kwicaramo kubera ko ari umurwayi kugira ngo ibintu bihinduke abanyarwanda babyumvise nk'uko mbyumva kandi barahari babyumva ubwo nange nabyumvise ese Perezida Paul Kagame bamwe muri mwe mukunze kubyivugira muvuga muti ko kubera ibyo bamwe bamushinja akaba avuga ati nzakomeza mbugumane mu ntoki mpaka kugira ngo ejo ntaryozwa ibyo bari kunshinja mu gihe naba mbuvuyeho mwebwe icyo kibazo mwumva nacyo kitari mu bishobora kuba byateza nyine ibyo bintu byo kugigira umuntu ngumuntu nabazi ibyo yakoze kandi azi amategeko mu gihugu hari amategeko azi ko hariho n'amategeko mpuzamahanga azi ko ibyo yakoze ibyo yigamba kumugaragaraho amaherezo bizamugaruka ntabwo yabiyoberwa azi ko n'abatakiri ku butegetsi bashobora kumukurikirana ibyo nabyo nk'umuntu ntabwo yabiyoberwa hari n'abandi bajya bibaza batese kugira ngo igihugu gituze ejo hatazongera gucura imiborogo aho wenda ntiyaba ikintu cy'imbabazi rusange none abantu bakavuga ko bagiye kubaka bundi bushya ntawe ukwiye kongera guhohotera undi ko ntawe ukwiye gukomeza kugigira n'ubutegetsi bishobora kubyara amakuba y'ubundi bwicanyi mukumva wenda nk'imbabazi rusange icyo bita mu gifaransa amnesty byaba ibintu wenda byashakirwamo umuti cyangwa ubibona ukundi ndanga kubivuga gutyo nihuse ariko nta n'undi muto ari undi so ubona n'uwuhe ko ari nayo mpamvu duhera ari naho tujya duhera tubwira Perezida Kagame ngo yarakwiye kwicara agatega amatwi tukavugana tukaganira abantu bakareba uko bashaka ibisubizo ugiye mu byo kuvuga ngo uyu yakoze icyazafunguye yakoze icyazicwa u Rwanda rwazamara imyaka igihumbi rukigerageza gukurikirana ibyarubaye nkeka nta n'ubwo ari gukeka twebwe twanabivuze kuva kera yaba nka Perezida Kagame yaratworoheje ngo yicare avugane n'abantu twicare turebe ejo hazaza tuwapangire hamwe sinjya mukura mu gisubizo njyewe iyo mbitekereza na bagenzi banjye ntitujya tumukura mu gisubizo kubera ko ariwe dufite ubungubu ucyicaye muri iriya ntebe ku buryo rero ibintu byo kumutera ubwoba ngo twakuniga tuzagufunga tuzagira dute ntabwo nta gisubizo mbibonamo yaba yashobora kutwemera ngo twicare tuganire nkeka ko aho ngaho hava igisubizo abantu bakoroshya ibibazo izo mbabazo rusange uvuga sinzi niba zakwitwa n'imbabazi ariko uwacu akazita n'imbabazi hari ukuntu abantu igihe cyashize bagitera umugongo kugira ngo barebe icyo bakize ubungubu kandi barebe n'igihe kizaza turacyumvikana Jean Claude ntabwo njye mbona ko ari super home ko ari umuntu udasanzwe utakumva ibintu cyangwa se niba adashaka kubyumva azabyumvishwa n'abandi cyangwa byumvishwa n'amateka igihe kizagera ibyo bintu byose nabazi ko atari eternelle bazi ko atazabaho ubuziraherezo ubutegetsi ntabwo azabubaho ubuziraherezo azabubaho mu nzira imwe cyangwa indi ubwo rero ntabwo namusubiriza ngo niba byumva cyangwa atabyumva ngira ngo nawe yari akwiye gushyira mu gaciro agatekereza ejo hazaza he n'ah'abana be n'aho umuryango we agategura akitegurira akagira uruhare mu gutegura inzira imukwiye yasohokeramo nashaka kwigundiriza ku butegetsi ubuziraherezo kandi azi ko atazabubaho ubuziraherezo azi ko azabusohorwamo umunsi sindamenya nanjye inzira bizanyuramo neza ariko iyo nzi nuko umunsi abaturage bavuze bati basta ntabwo tukigushaka na azanyura y'ubusamo sinzi azanyura ibyo ngibyo bakaba ariyo mpamvu kuva ku ntangiriro ngiye ngikomeza kugira icyizere ko wenda yashyira mu gaciro akaduhamagara ngiyewe ndetse nkarwana njyayo
niyo munsi umwe dafusahura tubiganireho tubivugane hamwe nabandi babyumva nkuko tubyumva wenda twe twashaka igisubizo kejo hazaza abantu batagombye kunyura mu mivu y'amaraso nkuko bigendekera abihambire ku butegetsi bose badashaka kuvaho kandi bafite nibyo bashinzwe hari igihe abantu bicara bakanavuga yuko mu by'ukuri ibibazo cyangwa ibihe u Rwanda rurimo ari ibihe bikomeye cyane nubwo rutari mu ntambara ku munsi wa none ariko ko atari ibintu umuntu yavuga yuko biri ubuhoro ibi bintu usanga ari ibintu bireba abanyapolitike gusa ibibazo by'u Rwanda ibi bintu hari umunyarwanda n'umwe bitareba abantu bashobora kuvuga ko babigisha ijambo ry'Imana bigisha ivanjiri abaturage banyuzamo bagahungabana kujya abahotorwa ibyo bintu abihaye Imana bo ni buryo kibabigira mu ruhare ndasubiza icyo kibazo mbereye kuho wari utangiriye cya mbere nuko nta ntambara mbona hagati y'u Rwanda na Uganda ntayo ntabwo iri hafi ariko kubera ko ibintu byavuzwe bifite uburemere gusa bishobora no kuba ubukunguzi bukomeye haba ku gihugu haba ku bantu ku giti cyabo ntabwo ushobora guhagarara hariya mu buryo ngo nishe abantu n'abandi nabica ubivuge ku muntu w'umunyemari ubivuge ku wundi mukuru w'igihugu biriya ni ibintu ushobora kuzajya kubona muri iyi minsi ukabona biguyemo abantu bimenetsemo amaraso atari necessaire amakwe intambara iteye ku bihugu ariko kubera ko harimo inyungu nyinshi harimo za caguwa navugaga harimo za bizinesi zikomeye birimo amafaranga wazajya kubona ukabona abantu barahaguye kandi Perezida Paul Kagame nawe abo umukandida kubera bo bahanganye nabo kandi nabo ni abagabo ibyo ngibyo niwe wari ukwiye kubyitondera nawe ubundi ku byerekeye ngo abihaye Imana n'abandi igihugu burya kigira uko giteye gitanga urubuga kigaha n'abantu uburyo bwo kugira umuganda batanga igihugu cy'u Rwanda rero ntabwo giha sosiyete sivile ntabwo giha opposition umwanya wo kugira umuganda batanga mu buryo bw'amahoro kugira ngo utange ugomba kuzamura ijwi nk'ibi byacu ugomba guhunga igihugu nk'uku kwacu hari igihe turenganya abantu bari mu gihugu kandi nta rubuga bafite bwo kuba babikora ibyo rero abo mu kiliziya nk'uko tubavuga tubavuga mu kiganiro ngiki nabo kugira ngo bashe gutanga umuganda wabo bagomba kugira urubuga rwo kubikorera niba ntarwo bikorwa n'abiyemeje kwinjira muri rite kandi mu Rwanda ubona ko abantu sinavuga ngo ni abanyabwoba sinti bameze nk'abakongomani bajya ku mugaragaro nka kiliziya yo muri Kongo ivuga ku mugaragaro kiliziya y'iwacu tuvuge ndi kugira gatulika niyo nzigenda buke byaba bizamutse cyane bakicecekera byaba nta rubuga bafite ndetse bakivugira ibidateye ikibazo hariho numvise avuga ngo avugana nabo bareba ibintu kimwe gusa ngo bareba mu cyerekezo kimwe mu burenganzira bwo kubivuga aricyo ubwo rero ntabwo twabatera amabuye cyangwa se ngo tubacocore cyane ikibazo dufite ni ikibazo cyo mu rwego rwa politiki kikajyana n'uko dufite ubutegetsi bw'igitugu budatanga urubuga ku bandi ubutegetsi bwita abanzi abantu batari kuvuga rumwe nabo cyangwa se bafite inama bashaka kubugira iyo bimeze gutyo ibintu ntibiba byoroshye nyine nta uhatira abandi kuba abamaritiri twe twavuze ko turi abamaritiri b'impinduka ariko nta wundi mbatira ngo nuko ari musenyeri cyangwa padiri uri mu Rwanda ngo nabe umumaritiri nk'uko mbyifuza ngo nagiye hejuru byanze bikunze bamunige cyangwa bamwice nka banserimi nta wabihatira abandi dufite ishyano ryo kugira ubutegetsi bufunze umutwe kandi ari ubutegetsi bw'igitugu bwatangiye buniga abaturage buri kuniga igihugu ubu ngubu buriya tugezane igihugu noneho Kagame na buriya butegetsi bwe n'abari abategetsi b'abanyabwoba atangiye kuniga igihugu igihugu gitangiye kubura ubuhumekero niyo mpamvu kiri kurwana n'abaturanyi igihugu uburyo kibaho ntibishobora gukomeza sisitemu yabo irashaje ku buryo batangiye kuba ikibazo ku baturanyi n'abari inshuti zabo mumenye ko Museveni niwe nshuti ya nyuma ya buriya butegetsi Museveni niwe wakoze uko bishoboye kose ahemukira uwari perezida bari babanye nawe mu Rwanda kandi wamufashije kugira ngo ashyire bari abantu ku butegetsi none batangiye kutumvikana batangiye gushwara biriya ni uburyo bwo kuniga igihugu dore igihugu abakiyoboye batangiye kukiniga kandi ntibari kubibona nta buhumekero gifite kiri nyagambura abaturanyi bagatangara bakanabiyama bakanababwira ko bashobora ko baramutse nabo bimobilije kiriya gihugu kitakongera kubaho utekereza ko urugendo ubu perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yagiriye i Kigali n'i Kampala navuga nako urebye nyine yerekeje na Igabiro aho ngaho hari umwiherero aho yahuriye na Perezida Kagame utekereza ko izo ngendo mu bihugu bibiri aho umwuka utifashe neza Perezida Uhuru Kenyatta yari mu rwego rwo gukomakoma ntabwo bakomoje kuri icyo kintu cy'uko cyangwa kuba yahuza abo bavandimwe bareba na ingwe wowe wabibonye muri ubwo buryo cyangwa ni ukundi ko
Erega bari abantu basangiye umuryango witwa East African Community biraje byagombye kubaho. Imipaka irarangaye muri bira bihugu. Sibyo niko amasezerano ya East Africa ibivuga imipaka afunguye muri bira bihugu nico cyatumye East African Community baho. Niba batangiye gufunga imipaka y'u Burundi bagafunga imipaka y'u Uganda none se East African Community iracyariho. Abandi nibarebera by'umwihariko president wa Kenya, president wa Tanzania ntabwo barebera abantu bari kuniga dongo bari kuniga ibihugu byabo barageza bakaniga na wa muryango wa East African Community bagiye guteza ibibazo bikomeye. Ntekereza ko nabonye na leta zunze ubumwe za Amerika zaragize icyo zibibonaho kuko biriya ni ibibazo bikomeye bishobora guhitana umuntu kandi bishobora guhitana muri bariya abayobozi bakuru kandi bigateza noneho akaga nyuma yaho rero kimwe mu bihugu cyangwa ibihugu byose by'uriya muryango. Ntabwo nzi ibyo baganiriye ariko aramutse agerageje kuvuga ati nimutuze ntabwo yaba akabije nanjye sinaba akabije bivuze gutyo gusa ibibazo biri guhuza abariye sinzi niba uko nabivuze byumvikanye ngiye uko mbibona ni ikibazo gikomeye cyane kurusha abantu bagitekereza kubera ko cyane cyane kiri mu myumvire ya Perezida Kagame uko yumva igihugu nuko yumva business nuko yumva opposition batavuga rumwe aho ngaho niho hari ikibazo naho hagomba gushaka igisubizo. Niba Perezida wa Tanzania ashobora kwinjiramo niba Perezida wa Kenya ashobora kwinjira akumvisha cyane cyane Kagame ko sistemu ye y'ubucuruzi kuri ahindu igihugu nka butike ye idashoboka ku Rwanda hari abandi barufite w'inyungu nawe kandi afite inyungu ku bindi bihugu aho niho ibintu bigomba guhindukira sinzi ko hari umuntu uri guhindukira niba hashobasha kwakemura ngaho ibibazo ndabi rangiye niba adakemura aho ngaho ibibazo birakomeza bikomere nk'uko Perezida Kagame nawe yavugaga ko atari ibyezo bundi ahubwo bimaze igihe bimaze imyaka 20. Hari rero n'ikindi twabonye mu binyamakuru ahavugaga yuko igihugu cya Afurika y'Epfo kiri mu bihugu bikomeye cyane si muri Afurika gusa ahubwo no mu rugo rw'isi n'igihugu cya Tanzania kuko Perezida Kagame akunze kuhanyarukira Magufuli nawe yagize asura u Rwanda ndetse n'una Perezida wa Afurika y'Epfo yahuye kenshi na Perezida Kagame. Ibyo bihugu byombi rero ni ibihugu by'ibihangange muri Afurika bikaba bisaba Paul Kagame kuganira n'abatavuga rumwe nawe. Mwebwe mwumva iyo yaba inzira yo kugerageza kumwumvisha yuko ariyo nzira nziza kandi yanogera abanyarwanda n'u Rwanda muri iki gihe mwumva bishoboka? Nta n'ukundi bizagenda nkuko nikomeza nanjye kubivuga kandi nkuko nawe uri gushaka ko dukomeza kubitindaho ibibazo ni bibiri. Perezida Kagame nareke kwitiranya opposition n'abanzi b'igihugu abo bantu n'abenegihugu nabo bafite ijambo ku gihugu cyabo abo ngabo babashije kuvugana nabo bakagira icyo bumvikanaho hari ikibazo kinini cyaba kimfemutse kuko yakongera kwikanga bamutera buri munsi bamukure ku butegetsi kuko nabyivugira icyo cyaba gikemutse. Icya kabiri nuko Perezida Kagame areka kwitiranya politike na business yego ibyo bintu birafashanya amafaranga agira uruhare mu mpinduka za politiki no mu mishinga y'amajyambere birumvikana ariko nuko Museveni yafunze abawupoza cyangwa se batari kumvikana bari gushwana mu matora atajya muri business zabo ngo zirimbure Kagame nareke kurimbura ibintu by'abantu ku giti cyabo areke kurimbura ibyo kwa Bigara areke kurimbura ibyo kwa Rujugira areke kwambura abaturage ibyabo ngo nuko abona akeka ko batumvikana ibyo bibiri Perezida Kagame nabikemura igihugu kizaba gitekanye n'undi kandi uzamusimbura ibyo nabyitondera nta kibazo cyakagombye kubaho. Birumvikana rero ko abazi ubwenge nta kindi bamuha cy'igisubizo ganira na opposition ibibazo birakemuka biriya bihugu byose muri Kenya muri Tanzania abatari ku butegetsi bagerageza kuganira n'abari ku butegetsi uri uko amatora ya Kenyatta n'uri abari bahanganye Odinga ukuntu byateye akavuyo ndetse akagira igihe hajyaho guverinoma hajya windi guverinoma ariko baricaye barabiganira ibibazo birakemuka. Muri Tanzania bo bari bahanganye ntibarwanye nyuma yaho muri Uganda nubwo Museveni agira uburyo bwo kubikora ariko ntago yishe abo bari basanzwe abo bajya bahangana ntabwo yesenye yarimbuye business zabo. Perezida Kagame niyumva ibyo byombi azabateye intambwe ikomeye kandi n'igihugu noneho yagira n'icyo kimarira nubwo n'ubundi igihe cye cyarangiye kuko amaze igihe kirekire ariko nibura hari ikintu gikomeye yabakoze. Ibyo bibiri n'ukeke ko hari ikindi bazamupropoza cy'igisubizo nareke kwitiranya politike na business nareke gufata abatavuga rumwe nawe nabo bafite ukabona igihugu cyabo cyayoborwa nk'abanzi b'igihugu agomba kurimbura no kubarasa. Mu Kinyarwanda bacu umugani ngo nta mugabo umwe. Mu rwego rwo kugira ngo mugere ku mpinduramatwara muhora muvuga
mwebwe muri muhihe nzira rero yo kugira ngo koko mwinjire muri iyo nzira mwebwe mukunze rwose no kuvuga yuko ari inzira y'amahoro kandi mukavuga ko mushaka kwinjira mu gihugu mufitanye ubufatanye n'abandi batavuga rumwe mudahuriye mu ishyaka kugira ngo iyo gahunda yanyu nubwo nyine utatubwiye neza amatariki mugiye muzayitangiriraho y'imbere mu gihugu mufitanye ubufatanye n'abandi ku buryo mwizeye imbaraga ndavuga imbaraga zo kugira ngo iyo nzira y'amahoro mubashe kuyigeraho mu rwego rw'impinduramatwara umva abantu dukeneye gufatanya nabo ni abanyarwanda cyane cyane mbere na mbere abari imbere mu gihugu nibo bazahindura ibintu icyo ni icya mbere niyo mpamvu turwana tujya mu Rwanda urwo ni ku ruhande rwacu iyo gahunda rwose ntikuka iyo tuyirimo iyo nitwe tuyigena iyo nitwe tuyiprogarama tuzagenda binyuze mu nzira zose zishoboka ariko cyane cyane inzira twakomeje kuvuga kandi ntiturayivaho nuko twagerageza twebwe kuvugana n'ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame bakatureka tukajya mu gihugu cyacu tutari nk'abagabye ibitero cyane cyane ko twebwe nyine tuvuga inzira y'amahoro tukagenda neza tugakora umurimo wacu nta rugomo icyo ngicyo tugishyize imbere icya kabiri ariko nk'uko ubivuga ntabwo turi mu kibuga twenyine hari n'abandi baharanira ko ibintu byahinduka mu Rwanda tubikomeyeho rero ko twabasha kuvugana nabo ndetse twabivuze mu ijambo twagejeje ku banyarwanda ku itariki ya mbere zo kwa mbere mu gutangira umwaka ko muri uyu mwaka rwose tuzabiha priority ko twabasha kuvugana n'abandi cyane cyane abo mu mashyaka n'amaplatforme yo muri opposition akorera hanze ndetse no mu gihugu ubu rero tubirimo ku buryo abantu batakeka ariko nzi ko hari opportunity yuko twahura mu minsi iri imbere izavugwa cyane atari nanjye ngenyine wenda uyivuga n'abandi babyemera bazayivuga opportunity yuko rwose twakwitara twahurira ahantu mbere na mbere tukagira abaduhuza tugahurira muri kimwe muri ibihugu by'ibihangange tugahura tukicara tukaganira birimo n'abandi babirimo tuzi neza ko bizakunda kugira ngo twumvikane kandi nta n'ikindi tuzaba twumvikanaho kidasanzwe ni uruhare twagira kugira ngo impinduka nyine ishoboke muri kiriya gihugu kandi ntabwo tuzakora impinduka turi ku birometero 800 nk'ibyo ndiho tugomba kwegera u Rwanda tugomba kujya mu Rwanda tugomba gufashatanya ku buryo tubasha kuvugana mbere na mbere n'ubutegetsi niba Kagame ashaka kumva tukaba twafatanya twavugana n'ubutegetsi natwe tugatanga umuganda wacu mu kubaka igihugu gahunda nuko imeze ntituyivaho ntituzanayivaho kereka tuyigezeho ibyo ngibyo rwose umuntu twumva abyizere icya mbere tuzajya mu Rwanda icya kabiri turi gukorana n'abandi kugira ngo banatumenye tunavuge icyo dushaka tunerekane ko dufite nyine alternative ko dufite icyo tuzamarira u Rwanda ntabwo u Rwanda arakarwa wavuga ngo niko nikutekereza ko nyine wibagiwe u Burundi wibagiwe Tanzania wibagiwe Kenya wibagiwe Uganda wibagiwe Congo ndetse n'ibindi bihugu bifite inyungu iwacu ni byinshi iby'amahanga byo biragaragara amahanga ya kure byo biragaragara ariko ntariya mu karere bafite inyungu niyo mpamvu rero nk'ibintu dukorera hariya ibyo turi gukorera impunzi hari ibihugu bifitanye ibibazo Paul Kagame cyangwa ubutegetsi bwe bwumvikanye basinyanye amasezerano yo guhungabanya impunzi cyangwa se kuzitesha umutwe za Malawi za Congo Brazza ibyo byose za Mozambique na Zambia ibyo byose abantu bari kugenda babikurikirana buke mu ibanga kugira ngo barebe uko bimeze kandi nawe tuvuge icyo tubitekerezaho ntabwo ari n'ukwirirwa abantu rero babitangaza ntibizagire uwo bitungura ariko ntibivuze ko ntabwo tubikora rwose turi gukora abantu bafite impungenge ko umwuka uriho ushobora kuba wateza mbese ibihe bibi bishobora no kuba byabamo intambara ubwo mwebwe mukunze kuvuga gukemura ibintu mu mahoro kugira ngo koko kuba ibintu byakemuka nta munyarwanda wongeye rwose kubigwamo icya mbere ndi buhereho ni ukubanza kugira Perezida Paul Kagame inama ibibazo biri hariya niwe ufite ibanga ryabyo kandi noneho ari kwibeshya bikomeye kuko atangiye kurwana na we ubwe kuko ziriya nyungu ari guharanira atekereza ko ari igihugu ari guharanira ahubwo biragaragara ko ari inyungu ze bwite ari kwitiranya n'inyungu z'igihugu ndetse bariya bari bamukikije muri ya mwiherero hakaba harimo benshi bagiye kuba banzi be kubera ko yatangiye kurwanya noneho inyungu zabo nabo nafunga imipaka bakareka kugira business muri Uganda bagahomba nibo bazamwigaranzura ntazamenya n'uko bigenze nashaka byitonde icyo nabwira abanyarwanda nako cyanyuma nabwira Paul Kagame nyabune Paul Perezida Paul Kagame iga gutandukanya Museveni yakugira inama ntiwayumva tandukanya business na politics birafatanye yego ufite amafaranga nyine ashobora no kugira ibindi bikorwa akora n'ibyo ariko ni uburenganzira bwe nyine none se kukiriho ushigira niba ufite amafaranga nyine atanayatanga kugira ngo ibintu bihinduke mu gihugu wowe se ko bagushyigikiye abandi bagatanga amafaranga kugira ngo nawe ugere ku butegetsi ni uburenganzira bwe nyine none se niwe umubuza ariko bishobora kugenda neza
igitugu kiramutse kigabanutse urubuga rwa politiki rufunguwe abantu bagatanga ibitekerezo byabo ntibakenere kunyura muri izo nzira zihungabanya umutekano. Icya nyuma nabwira ni ukukibwira Abanyarwanda, Abanyarwanda rwose Kagame atuyoboye kubera ko tubyemera, kubera ko dutekereza tubyemera. Umunsi abana bahagurutse bakavuga bati ibintu ntitubyemera, ibintu mwakarengane kenshi, ubutegetsi burashaje, ubutegetsi buratubuza umutekano, ubutegetsi butuguye nabi, bagahaguruka ntabwo uzabikira, ntabwo uzabikira ibyo bintu. Kandi bizaba rero byanze bikunze biza Abanyarwanda umunsi umwe gusa baramutse bumvise mu mutwe wabo, nta nubwo ari bose, nta nubwo ari miliyoni 12, Abanyarwanda 1,200,000, 1,500,000 baramutse bavuga ati ibintu turagiye kubihindura, bagahagurukanye intwaro zo kumena amaraso, bahagurukanye intwaro z'ubushake bw'umutima gusa no kuvuga ntabwo twongera gukorana n'ubu butegetsi. Byaba birangiye ntabwo byamara ibyumweru bibiri, impinduka yaba yaje kandi yakarundura, ni nuko bizagenda, ni nabyo byoroshye. Nta mafaranga bisaba, nta miliyoni zisaba zo kugura intwaro. Ubushake bw'Abanyarwanda gusa bahagurutse bakavuga bati ntabwo dushaka ubutegetsi, ntitwongeye gukorana nabo. Bakanga gukorana na sefinisi zimpa abantu bajya gushakira ibisubizo kure. Padi, ndagira ngo ngushimire cyane Padri Thomas Nahimana, wakoze uyu mwanya waduhaye twaganira kuri mu gihugu cy'Ubufaransa. Turakwifuriza ibihe byiza, tuzongera tugushake mu minsi iri imbere kuko twumva hari gahunda nyinshi ushobora kuzaduhaho ibisobanuro. Tukwifurije rero yaba we yaba n'abakurikira Radio Urumuri ibihe byiza. Urakoze cyane muvandimwe. Ah,